Amahoro ya Kristo abane namwe bakundwa mwese mudukurikira mu ijambo ry'Imana tubagezaho yaba dukoresheje uyu murongo wa YouTube channel, yaba dukoresheje uburyo bwa WhatsApp, yaba Google Meet, uburyo ubwo ari bwo bwose dukoresha, turabasuhuje rwose ku bw'izina rya Yesu Kristo ryaduhuje kandi rikatugabira n'uyu murimo wo kugabura ijambo ry'Imana no kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mubera bose, yaba bizera ndetse yaba n'abatarizera babasha kumva ururimi dukoresha. Mwese nimugire amahoro ya Kristo. Ni mwene So Pierre Celestin uwiringiye Imana. Ducisha inyigisho zacu kuri The Cure TV, aho niho tubasaba kugira ngo mujye mudushyigikira binyuze muri comment, muri like ndetse na share, ndetse n'abatarakora subscribe mukayikora kugira ngo dukomeze dufatanye muri uyu murimo wo kugeza ubutumwa bwiza ku bari kure. Uyu munsi turavuga ku nsanganyamatsiko ikomeye ivuga ku butatu bwera. Munyemerere ijambo rituyobora, ntabwo ryaba rimwe birumvikana, ni menshi, ariko kuko ubutatu bwera ari ijambo uko rimeze, ntabwo waribona muri Bibiliya. Ijambo ryitwa ngo ubutatu bwera ntabwo waribona muri Bibiliya. Manze nkuriho impugunda z'abantu bamwe numvise bavuga ngo iryo jambo ngo ni ibihimbano, ngo nta hantu riri muri Bibiliya, ngo ni hehe wabonye ubutatu bwera ngo muri Bibiliya, ngo uhereye mu itangiro ukagera mu byahishuwe iryo jambo nta hantu riri muri Bibiliya. Ariko hano manze mbafashe kuba inyito abantu bakoresha utagenda byanze bikunze ngo urambure za mpapuro zose zo muri Bibiliya ugenda ureba buri gika buri gice buri murongo ube iryo jambo utaribona, ntabwo bisobanura ko iryo jambo ibyo rivuga ari ibinyoma. Oya, ahubwo hari inyito abantu bashobora kwita ubuzima babonye mu byanditswe byera, kandi iyo nyito ikaba atari mbi, ihura n'ukuri rwose. Urugero, reka nkoresha icyongereza. Ushobora nko kumva nk'ijambo dukunze gukoresha unconditional love. Unconditional love cyangwa se l'amour inconditionnel ni ijambo wenda ushobora kurambura Bibiliya y'Igifaransa ukagenda ukareba, cyangwa se Bibiliya y'Icyongereza ukaba iryo jambo unconditional love utaribonamo uko rimeze uko riteye. Ariko iryo jambo rikaba rikomoka ku kuri kw'ibyanditswe byera, rikaba rikomoka ku iyo nyito ikaba ikomoka ku kuri. Kubera iki? Kuko nyine iyo turebye mu ijambo ry'Imana tubona ko Imana yadukunze nta kiduciye, kandi yadukunze nta kintu idusabye. Tukiri abanyantege nke, Kristo yapfiriye abanyabyaha, Abaroma 5. So rero kandi tukabona ko twakijwe n'ubuntu kubwo kwizera, Abefeso 2. Ibyo bikaba bigaragaza rero yuko Imana yadukunze biri unconditionnel, nta kintu yadusabye kugira ngo dukunde iryo. So rero unconditional love wenda ukaba utaribona gutyo muri Bibiliya, ariko rikaba riri kuvuga statement y'ukuri kandi twizera mu byanditswe byera. Ibyo ngira ngo izo ntugunda abantu bavuga ngo ubutatu bwera ngo iryo jambo ngo ntari hari ngo muri Bibiliya ngo ni ibihimbano. So please twe kuba abantu bashaka kurondora mu byanditswe turebamo inyuguti kugira ngo twizere inyuguti, hari uburyo iryo jambo ariko naryo ntinya kurikoresha kuko ibyanditswe byera ntabwo ari inyuguti, ariko hari uburyo umuntu atamenya ko bifite umwuka wera uri inyuma yabyo ufasha wa muntu kugira ngo amagambo arimo arasoma ayahindure ubuzima. Uwo mwuka uyahindura ubuzima bituma arushaho kubyumva cyane, ku buryo ushobora no gusanga Bible amagambo menshi ikoresha ari amagambo y'Igiheburayo n'Ikigereki ari mu muco wenda utari uwacu, ariko umwuka wera akabasha kuyagusobanurira mu muco wanyu, akaba indigenous, donc akaba amagambo ubasha kumva mu
mu rurimi rw'iwanyu, mu muco wanyu ukayumva neza. So rero ibyanditswe byera ntabwo biri closed ku rurimi, ku muco w'abantu cyangwa se ku gace runaka, ahubwo biri universal. Niyo mpamvu dusabwa kugira mwuka wera, kuko mwuka wera abasha gufasha abantu bose kumva icyo ibyanditswe byera bivuga. Ndi guca kure cyane kugira ngo mubashe kumva impamvu nyine iyo jambo ubutatu bwera turikoresha, kandi wenda utajya muri Bibiliya ngo ubone iryo jambo ngo ubutatu bwera ahantu byanditse, ariko ririmo rirasobanura statement tugiye kureba, tukabona ko kwari Bibiliya ivuga ubwo buzima, iyo mibereho iri mu byanditswe ituma umuntu ashobora kubishyira muri iryo jambo kugira ngo byumvikane neza. Ubwo rero manje gukuraho intugunda kuri ba bantu bavuga ngo iryo jambo ubutatu bwera ntiriba mu byanditse, ntiribamo, ariko nubwo ritaba ribamo byanditse gutyo, iyo tubonye Imana Data tukabona uburyo yihishura nk'Imana Umwana, tukabona nanone uburyo yihishura nk'Imana Umwuka, dushobora kubona ko habonetsemo abo ba persons batatu bari kugenda bakora muri ibyo bihe. So rero ibyo bigatuma iryo jambo turyifashisha atari uko rifite ahantu ryanditse, ahubwo ari uko riri gusobanura true statement from the scripture. Ibyo birumvikana. So rero bavandimwe, birasaba ko mu gusoma ibyanditswe byera tuba dufite mwuka wera, kandi uwo mwuka wera tukemera ko atuyobora uko tugenda dusoma ibyanditswe byera. Yesu yigeze agaya abantu abafarisayo, ababwira ngo murundura mu byanditswe mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo, ngo mukanga kuza hondi, ni Yohana 5:39, murundura mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho, kandi ari byo bimpamye, mukanga kuza hondi ngo mbahe ubugingo buhoraho. Urabyumva neza. Umuntu rero ashobora kugwa mu mutego wo kujya gusoma, ariko bitewe n'uko adafite mwuka wera uzana ibyo bintu ari gusoma ngo abihindura ubuzima muri we, bikaba byatuma anabamba umwana w'Imana wandikishije ibyanditswe byera, akamubamba, washyizeho ibyanditswe byera kandi akamubamba azi ko arimo arakorera Imana. Donc mu yandi magambo, Imana ikaza kumuha ubugingo ariko ntayibone, kandi bya byanditswe bivuga uburyo Imana izohereza umutanga bugingo mu isi. Noneho rero uburyo Imana izaza mu isi gutanga ubugingo ari iki byanditswe bivuga, ukabirondoramo kugeza ije mu isi nkuyimenye, nicyo Yesu yavugaga. So rero we need to read scripture cyangwa se to make different strategies to study scripture, ariko nanone to prayer ikaba key y'ibintu byose. Nabyumvise rero. Hari abantu bagwa mu mutego wo gusoma ibyanditswe gusa badasenga, hari n'abandi bagwa mu mutego wo gusenga gusa badasoma ibyanditswe byera, cyangwa se badashyiraho strategy nyinshi zitandukanye zo kwiga ibyanditswe byera ngo bazasenga gusa. Abo basenga gusa barayoba rwose, kuko ibyanditswe byera ntabwo babimenya, noneho bakananirwa n'uburyo bwo gusenga bakabura n'uko basenga. Ariko nanone hakaba n'abashyiraho strategy zo kwiga ibyanditswe byera ariko bakibagirwa prayer, abo nabo bakamera nk'abari kwakira inyuguti gusa ariko mu by'ukuri ntibakira ubuzima bwabyo, bikaba bishobora gutuma banabamba umwami Yesu kandi ibyanditswe byera bimuhamya babisoma. Ibyo rero byatumye uwitwa Peter Wagner avuga ngo we must pray as if we could not plan and plan as if we could not pray. Nimwo kuvuga ngo dushyireho strategy zitandukanye zo kwiga ibyanditswe byera, ariko izo strategy zose tumenye ko uko twazi planninga zose cause tudashyizemo gusenga byaba ari nta mumaro bifite. So rero nitugera kuri point yo guplanninga how to study scripture, uko duplanninga, uko twiga, tubikore cyane dushyizeho umwete nk'aho tutazigera tunasenga. Nanone nitugera igihe cyo gusenga, dusenge nk'aho ariyo point yonyine iri butubesheho, nk'aho nta plan n'imwe dufite. Donc tugendane planning how to study scripture, how to preach, how to do the work of God, to be planning it goes
nk'aho ari cyo kintu cyonyine tubereyeho. Nitugera nanone kuri pointi yo gusenga, dusenge rwose nk'aho za plani ntacyo zimaze, nk'aho ibintu byose tubikesha gusenga, ariko ibyo byombi tubigenda. Ibyo ni ibintu byumvikana rero bavandimwe. Nifuza ko icyo kintu umuntu wese mu mutima abanza kucyumva. Twinginga umwami uko turaba twiga adufashe byose bigendane. Ya ndagira ngo natangiye n'ubundi ntabwo nsubira inyuma, ariko munyemerere iri jambo butatu bwera ndisobanure neza nshingiye uko ibyanditswe bivuga. Ndagenda ngira no ku mirongo itandukanye n'isomo. Ndatinda cyane ku kantu kitwa the deity of Christ, uburyo Kristo ari Imana. Kuko abantu benshi ntabwo bemera yuko Kristo ari Imana, ndetse hari n'abakristo batabyemera. So rero iki kintu ndagira ngo cyumvikane neza, hari uburyo abantu bizera yuko Kristo ari umwana w'Imana, ariko bakabyizera mu buryo bw'ishusho mu mitwe yabo itari yo. Ni umwana w'Imana ariko urumva ko Imana iramurenze. So icyo rero kiratuma mbasha kuvuga icyo bitari cyo. Kuba ubu butatu bwera, three persons in one God, ubu butatu bwera icyo butavuze ni iki? Ntabwo bisobanuye ko ari Imana eshatu. Icyo ni icya mbere kiri force. Hari abantu bumva dukoresheje ijambo gutatu bwera bagahita bajya kurishyiraho igitutsi ngo twe twigisha Imana eshatu. Oya, ntabwo ari cyo bivuze. Ubu butatu bwera ntabwo bivuze Imana eshatu. Oya, ahubwo bivuze Imana imwe, ariko yagiye yihishura mu buryo butandukanye. Noneho Bibiliya ikagaragaza ko yihishuye mu buryo bw'umwana no mu buryo bw'umwuka. Ibyo turaza kubibona. So ntabwo ari Imana eshatu, ahubwo ni Imana imwe, ariko yimanifeste cyangwa se yagiye yihishura ku bantu ikoresheje umwana wayo, ikoresheje umwuka wera. Ibyo birumvikana. Icya mbere bitari cyo, ntabwo ubutatu bwera bivuze Imana eshatu. Icya kabiri, ntabwo ubutatu bwera, icya kabiri kitari nshaka gusobanura abantu bavuga ariko kitari ukuri, cyangwa se batekereza mu mitima yabo ariko kitari ukuri, ntabwo ubutatu bwera bivuga ko ari abantu batatu basumbanye ubushobozi, cyangwa se ntabwo ubutatu bwera bivuga ko ari Imana imwe yagiye yihishura mu buryo ariko yo iguma hejuru irenze uwo yihishuyemo ubushobozi. Urugero, hari uburyo abantu batekereza ngo yes, ngo Jesus is the son of God, Yesu ni umwana w'Imana, ariko nyine Imana iramurenze. Ni ukuvuga ngo bakagaragaza Imana yigaragaje nk'umwana wayo muri Kristo, kuko Kristo ari umwana wayo, ariko bashaka kugaragaza Imana ariko iramurenze. Ni ukuvuga iki? Bashatse kuvuga ngo hari peti Imana Data iriho Kristo atariho, hari peti Kristo ariho Mwuka Wera atariho. Yego, nibyo, ni Imana yagiye hishura, ariko iri hejuru irabarenze, hanyuma Kristo ari hasi yayo, Mwuka Wera ari hasi ya Kristo n'Imana. Donko bakabishyira mu magrade y'uko Imana yagiye yihishura ikoresheje uwirusha imbaraga ho gato, ku buryo Kristo agaragara nk'aho ari hasi y'Imana. Nicyo nacyo ntabwo ari cyo. Ni ukuvuga ngo Jesus Christ was a truly God, a truly man, 100% God, 100% man, ijana ku ijana Imana, ijana ku ijana umuntu. Ariko mujye munatubabarira gukoresha ijambo ijana ku ijana, kuko Imana nyine irenze ibigereranyo by'imibare y'abantu. Imana ntigereranywa, Imana ntishyirwa muri komparizo, ntabwo ishyirwa kuri revo ya komparizo nk'abantu. Nyine ubwo ni uko nta jambo tuba twabonye rya byuzuza neza. Ariko wenda reka tuvuge ngo Yesu ni Imana mu mwuzuro wayo, Umwuka Wera ni Imana mu mwuzuro wayo. Ntabwo ari aba persons bagiye barutanwa ku buryo Imana iri hejuru ibarenze. Oya, icyo cyumvikane neza. Ntabwo watandukanya the fullest of God ngo ufate
God imana ibi imana mu mwuzuro ngo Kristo waba atari imana mu mwuzuro. Oya, ibyo rero abantu babikura hehe? Babikura ko Kristo yavuze ko ari umwana w'Imana, kandi nibyo kuba Kristo avuze ko ari umwana w'Imana bagahita babizana mu mubiri, bagahita bavuga bati Yesu umwana wanjye ni umwe nanjye, ariko ntabwo ari 100% njyewe. Urugero, njyewe Celeste umwana nabyaye, he is not 100% me. Yesu afite ubuzima bwanjye, afite akamero kanjye, ariko he is not 100% me. Ntabwo umushyize hariya nanjye ukanshyira hariya, wasanga ari truly me, fully me. Ntabwo ari ijana ku ijana njye, ahubwo ni njye mu maraso, afite DNA yanjye, ariko ntabwo he is not 100% me. Ni ukuvuga ngo rero kuri Kristo ntabwo ari gutyo. Ntabwo Kristo nawe ari umwana w'Imana muri buriya buryo bwacu, kuko he is not a son of God by regeneration, but by nature. Kristo ntabwo ari umwana w'Imana binyuze mu kubyago bwa kabiri, oya, ahubwo binyuze muri nature. Ni ukuvuga ngo we ni he is a God, he is God, he is God, ni Imana mu mwuzuro wayo. Imana ishimwe cyane. So icyo rero ndashaka kugira ngo tugitsindagire cyane, kuko kwemera yuko Kristo ari Imana nibwo wumva n'ubutware n'imbaraga afite. Ariko iyo utarumva ko ari Imana, ugerageza gukritika amagambo ye, ntumenye ko ijambo avuze ari Imana ivuga, ari Imana ibivuze. Ntumenye ko kumubona mu isi ari Imana yari irimo igenda yambaye umubiri w'umuntu. Icyo gitumye nsoma itangira igice cya mbere. Itangira igice cya mbere, umurongo wa mbere n'uwa kabiri, hahita hagaragaza Trinity, hahita hagaragaza abo ba persons bari mu Mana. Urebe ko itangirira igice cya mbere, umurongo wa mbere ubwa utangira ugaragaza ubutatu bwera, uburyo Imana yihishura cyangwa se iri kugaragaza uburyo irimo irihishura mu buryo butatu, kandi ari imwe, kandi abo bose bari muri unity of one God. Mu gice cya mbere, umurongo wa mbere, mwumve ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Urumva ko mbere na mbere Imana nyine, mbere na mbere Imana nyine, isi Imana mbere na mbere gabora, Imana mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusa busa, umwijima uri hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Urumva ko mbere na mbere Imana, noneho hano ku murongo wa kabiri hagaragayemo n'umwuka w'Imana, noneho umurongo wa gatatu Imana iravuga iti habeho. Numva ngo ijambo noneho naryo ribumve riragaragaye. Numva ako kanya muri iyi mirongo itatu ya mbere hahise hagaragaza God the Spirit and the Word. Muri mu itangiriro ntabwo Yesu agaragara nk'umwana w'Imana, agaragara nka jambo w'Imana, turaza kubibona. Ubu hano Trinity yamaze kuboneka, Imana mbere na mbere, umwuka wayo hejuru y'amazi, hanyuma kandi ijambo ryayo noneho iravuze iti. Iryo ni ryo jambo noneho ritangiye kurema ibintu biturutse mu busa. Ndabyumvise. Kandi ijambo ry'Imana rikatubwira muri Yohana the deity of Christ, ubumana bwa Kristo. Hano niho nshaka kugira ngo mwumve noneho, Yohana igice cya mbere biri katubwira ngo ahangaha Imana itangiye kuvuga ngo ni habeho, ngo uyu ni Kristo yari irimo irakoresha. Ndabyumvise ngo mbere na mbere hariho jambo, jambo yahoranye n'Imana, ngo kandi jambo yari Imana, ngo yahoranye n'Imana mbere na mbere, ngo ibintu byose niwe wabiremye, ngo ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe, ibintu byose niwe wabiremye. Turaza kubona ko ibintu byose Imana yaremye yabiremesheje ijambo. None uze kubona, usanga ikintu cyose Imana yagiye irema mu itangiriro yagiye ibanza kuvuga ngo iravuga iti tugire gutya, iravuga iti ni habeho, iravuga iti tureme umuntu, iravuga iti, iravuga iti. Doko ibintu byose bigenda bitangirira mu ijambo Imana ivuze. Imana iravuze ngo habeho umucyo, umucyo uba, habeho iki kibaho. Noneho ngo Imana ngo irema isi n'ijuru ibikuye mu busa, from nothing. Noneho ngo ibintu biri muri non-existence Imana ibizana muri existence ikoresheje ijambo ryayo.
Iri jambo rero bibiri katubwira ngo ni uyu jambo uvuzwe muri Yohana rimwe ngo ni Yohana rimwe ni Yesu niwe jambo w'Imana mu yandi magambo umwuka ugenda hejuru y'amazi Imana data ikoresha ijambo ibintu biraza ni nko kuvuga ngo hariho Imana n'umwuka wayo n'ijambo ryayo ntushobora kubitandukanya byumvise ntushobora gutandukanya Imana n'umwuka wayo n'ijambo ryayo ariko Imana kuko mu buhangage na sovereignty yayo ubugabe bwayo ubuhanganye bwayo ubutarondoreka bwayo ubutamenywa bwayo kuko ni Imana irenze uko tuyimenya ni Imana itangaje none uko iyo mimerere yayo ni yiha kuba umwuka wayo ubasha kuzana ubuzima ijambo ryayo ribasha kuzana ubuzima ni yitandukaniye natwe kuko ijambo ryayo ribasha kuzana ubuzima umwuka wayo ubasha kuzana ubuzima so rero hano turaza kugenda tubona uburyo ijambo ryayo yariremesheje ibintu byose bikabaho mu gice cya mbere cy'itangiriro Imana iravuga iti iryo jambo ribonekamo inshuro zirenga zirindwi Imana iravuga iti Imana iravuga iti habe Imana iravuga iti tureme Imana iravuga iti habeho Imana iravuga iti haze Imana iravuga iti sizane Imana iravuga iti amazi azane ibyo byose bikaza kubera ijambo ryayo so rero ijambo ry'Imana biri biragaragaje ngo mu isezerano rishya Imana igaragaje noneho uyu uje ko yari we jambo yaremesheje byose niyo mpamvu bakorosa igice cya mbere umurongo wa 16 aravuga ngo kuko muri we arimo byose byaremewe uwo Yesu Kristo ari byo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi ibiboneka n'ibitaboneka intebe z'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose niwe wabiremye byose kandi rero ni nawe byaremewe Yesu Kristo uwo urimo uravugwa niwe jambo ry'Imana ryaremeshejwe cyangwa se Imana yakoresheje irema byose urumva ko Bibiliya yavuze ngo byaremewe muri we byaremewe mu ijambo kandi biremeshwa ijambo kandi biremerwa ijambo Imana ishimwe nuva ngo ni Yesu Kristo rero kuko biriraza kugaragaza ko Imana yatumye ijambo mu isi Imana ishimwe Imana yatumye ijambo mu isi hanyuma ikoresheje umwuka jambo anyuze muri Mari avuka yambaye umubiri w'umuntu kubera umwuka w'Imana abasha kugera ku mugore agashyira ijambo mu nda y'umugore iyo ndivutse ikavuka atari iy'umuntu atari ubushake bw'umuntu ahubwo ari ubushake bw'umwuka wiyazuye Yesu bw'umwuka w'Imana ihoraho ubyaye jambo rero bishatse kuvuga ko Imana yohereje Yesu mu isi nuvuga ngo yari yohereje ijambo ryayo mu isi mu yandi magambo Bibiliya yari iri hariya cyangwa se ibyanditswe byera byo mu isezerano ryabanje imizingo Yesu aza mu isi yari ihari ijambo ry'Imana mu mizingo ryari rihari ariko uretse ko abayahudi batamenye uwo nguwo uje wari bagombaga guhita bahagarika ya mizingo yabo bakatumbira uwo nguwo uje kuko ari we ya mizingo yavugaga ni ukuvuga ngo Imana yari yohereje ubu ibyanditswe bya donko Imana yari yohereje ijambo ryayo ngo rize rigenda n'amaguru bo banga kureba ijambo ryayo muri uwo muntu ahubwo bajya kurireba mu mpapuro zizagira icyo zibafasha kuko ryari ryaje noneho ngo bagire iyo feva yo kubona Imana igenda ijambo ryayo akanwa donko Imana ivugana nabo bidaciye muri mu nyandiko ahubwo noneho biciye mu kanwa k'ubuntu ugenda wavutse basi icyo rero ntibagishurirwa the deity of Christ ubumana bwa Kristo ni ijambo ry'Imana ryari ryambaye umubiri w'umuntu ni Imana ubwayo yari yamanutse yambara umubiri w'umuntu ijambo ryayo ikajya igenda ivuga ibana n'abantu ariko ijambo ryayo noneho rigenda ryambaye umubiri w'umuntu nguwo Yesu Imana
nk'ubu ngubu reka mbahe urugero murusheho kubyumva. Ubu tuvugana abantu mwese muri kumvira ijwi ryanjye, murimo murumva voice, mukaba mwayidetekta mukavuga ati uyu ni Celeste, ariko ntabwo muri kundeba. So iyo voice yanjye rero ntabwo ndi kuvuga iri jambo ndi kuvuga, kuko ijambo ndi kuvuga ni irya Kristo ni iry'Imana, ariko noneho nimwumve iyo voice, voice nyine cy'umuntu wumva wagira ngo arakuze cyane kandi mwahura mu nzira ukabiyoberwa ukabona ni muto. Icyo kivoice rero ni icya Celeste. Iyo voice ya Celeste rero uwo ni Celeste, nubwo utari kunkwaho, ariko iyo voice ni Celeste. So rero njyewe voice yanjye ntabwo yabyara umuntu, ntabwo nayohereza mu muntu upfuye ngo abeho, ntabwo nayohereza mu mugore ngo ibyare umuntu. Imana yo rero, Imana ni igitangaza, voice yayo, ijambo ryayo yaryohereje mu mugore havuka umuntu aza yambaye umubiri w'umuntu, turamubona. He was 100% God. Yari Imana ijana ku ijana, fully God. Yari Imana mu mwuzuro wayo, ariko yari n'umubiri, kuko Imana yahaye iryo jambo ryayo kwambaro n'umubiri, kugira ngo uwo muntu agende ari umuntu mu bumuntu, ariko umwuka umurimo ari uw'Imana, bitume mu buryo bw'ubumuntu akiza umuntu, kandi mu buryo bw'umwuka ahesha umwuka wa ba bandi arimo acungura gukizwa. Imana ishimwe. Aba bature mu bata mu buryo bwa mwuka, kuko azaza no kuyobora imibiri yabo nagaruka, ariko abayobore batarimo kamere y'icyaha. Urumva rero ko uyu iri jambo ry'Imana, iri jambo ry'Imana ni ryo ryaje muri Mariya kubw'umwuka w'Imana havuka Yesu. Bibiliya reka tubwira ngo uyu aza ari umuntu, ariko yitwa jambo nanone, kandi ari Imana, kuko Imana n'ijambo ryayo ni bimwe, kandi nanone n'umwuka, nk'uko turi buze kubibona, Imana n'umwuka wayo nabyo ni bimwe. Ngiyi impamvu rero uyu Imana yagiye imuhanura, cyangwa se imuvuga mu bahanuzi, abahanuzi bakamubona nk'aho ari Imana izabije mu isi, niyo nyine. Ntabwo ari ukuvuga ngo haje ngo umuntu ngo uri hasi y'Imana, ni Imana ubwayo yavutse yambaye umubiri w'umuntu, icyo bita incarnation. Incarnation, Imana yambaye umubiri w'umuntu, yaje ari Imana inyura mu muntu. So rero ivuka ari umuntu, ariko mu by'ukuri spirit yamubyaye ni spirit y'Imana, ubuzima bwose yari afite muri we imbere bwari ubuzima bw'Imana, ariko yambaye umubiri w'umuntu, asonza nk'abantu, ababara nk'abantu, agenda akananirwa nk'abantu, ariko spirit imugize yamubyaye ari Imana. So rero uyu yari Imana, bavandimwe, icyatumye abantu batabyizera ni uko yari yambaye uyu mubiri, ariko Imana niko yabishimye kugira ngo akize umuntu, ni uko yagombaga kuza yisanishije natwe muri byose, nk'uko Abaheburayo havuga, yagombaga kuba asa natwe ku mubiri, arya nkatwe, agenda nkatwe. Imana rero nta wundi, nta muntu mu bantu wari gushobora gukora iki gikorwa uretse ubwayo yakikoreye, bituma rero jambo wayo, jambo ryayo avuka ari umuntu kugira ngo acungure abantu. So rero icyo nizere ko cyumvikana neza, turaza kurushaho kubyumva. Nicyo cyatumye Yesaya ahanura mu gice cya 9:5 ngo umwana yatuvukiye, ngo duha umwana w'umuhungu, ngo ubutware buzaba ku bitugu bye. Ariko mwumve amagambo, mwumve amazina azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, Data wa twese uhoraho. Imana ikomeye, Data wa twese uhoraho. Nuvuga ngo Kristo yaje ari Imana ikomeye, yaje ari Data wa twese uhoraho. Ibyo rero ntabwo ni ikintu gikomeye kucyumva, ni Data wa twese uhoraho waje mu muntu, kuko ari rya jambo Data yaremesheje byose ryaje nyine, nk'uko Yohana yavuze ngo mbere na mbere hariho jambo yahoranye n'Imana, ngo kandi jambo yari Imana, ngo nta na kimwe cyabayeho kitaremwe na we, ngo byose niwe wabiremye, kandi n'Abakolosayi ngo byaremewe we, biremerwa muri we, biremerwa we. Uwo rero ni Data wa twese uhoraho, ni Imana byaremewe, niyo yabiremye, nibeshaho byose.
So rero uyu Kristo ubumana bwa Kristo bukomeze gushimangirwa n'ibyanditswe byera yuko he was God in his fullness. He was God that twatwesohora. Niyo mpamvu muzabona Yesu muri Mateyo kabiri bamuzaniye ikirema kiryamye mu ngobyi umurongo wa gatatu ngo noneho umurongo wa kabiri ngo arabanga umwana wanjye hu muri byaha byawe urabibabariwe. Akoresha iryo jambo ngo umwana wanjye humura ibyaha byawe urabibabariwe. Abanditsi bahita bagira intugunda mu mitima yabo ati arigereranyije. Nimo kuvuga ati icya mbere aravuze ngo umwana wanjye uyu se nawe ni data. Kabiri ibyaha byawe urabibabariwe, uyu sababarira ibyaha ni nkande se. Nuko bagira intugunda mu mitima yabo kuko batizeye batanamwemeye ko ari we. Yaravuze ngo nimutemera ko ndi we muzapfana ibyaha byanyu. Ashaka ngo kuvuga ngo nimutemera ko ndi Imana, nimutemera ko ndi God, nimutemera ko ndi data wa twese uhoraho, nimutemera ko ndi Imana ikomeye nkuko Yesaya yabihanuye muzapfana ibyaha byanyu. So icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ariko aravuga ngo mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariye. So rero he was God. Ni Imana bavandimwe yambaye umubiri. Uyu ni jambo w'Imana. Ntabwo watandukanya Imana n'ijambo ryayo. Imana ni igitangaza. Hanyuma murebe uburyo Yohana ashimangira uburyo Kristo yari Imana. Murebe no mu byahishuwe. Uhereye mu itangiriro ukagera mu byahishuwe. Ibiri shimangira ubumana bwa Kristo. Ndi Alfa na Omega, murongo wa munani mu byahishuwe. Ndi Alfa na Omega, itangiriro n'iherezo. Ni ku mwami Imana ivuga. Wabyumvise? Umwami Imana. Umwami ninde? Ni Kristo. Ariko ni n'Imana. Umwami Imana. Ni Alfa ni Omega, ni itangiriro n'iherezo. Izo ni attributes z'Imana. Ariko abantu ntago bamwemeye. Akomeje kwihishurira Yohana amwereka uwo ari we abantu arimo aramutumaho batigeze bemera, batigeze bizera. Ntabwo bemeye ko uwo ari Imana, ntabwo bemeye ko ari Alfa na Omega, ntabwo bemeye ko ari umwami Imana. Imana idufashe cyane. Nduhoraho ku murongo wa 18. Nduhoraho ngo icyakora nari narapfuye ngo ariko dore mporaho iteka ryose kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'ikuzimu. N'iz'ikuzimu Imana ihoraho. Imana ishimwe cyane. Murebe noneho ngo yicara kuri ya ntebe, mwumve ibyahishuwe 21 none umurongo wa 5 ngo yicara kuri ya ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bishya kandi andika kuko aya magambo ari ayo kwizerwa n'ayo kuri kandi birarangiye. Ni njye Alfa Omega, itangiriro n'iherezo. Ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo. Nzamuhera ubuntu kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo. Uwo ni nde? Ni Kristo. Niwe watangaga amazi y'ubugingo ari no mu isi. Ni nacyo yabwiye wa Musamariya kazi muri Yohana 4:23 kumanuka hepfo. Rero bavandimwe 21 hepfo amubwira ngo unywa ayo mazi azongera kugira inyota ngo ariko unywa amazi nzamo. Yaranahamagaye muri Yohana ngo yerekeje ku mwuka wera ngo abari bamwizeye bendaga kuzahabwa ngo aravuga ngo muze ngo kuko ngo imigezi y'amazi y'ubugingo unyizera ngo izatemba iva mu nda. Ariko ngo uyu noneho muri mu byahishuwe atangiye avuga ngo iyicara kuri ya ntebe. Noneho ngo iyicara kuri ya ntebe niko Yohana yabibonye. Ngo iravuga ngo byose ndabihindura bishya ngo ariko iravuga ngo unyizera ngo cyangwa se ngo ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku mazi y'ubugingo. Ya yandi Kristo yatangaga abavandimwe. Imana 22 mu byahishuwe 12 ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ukwiriye ibyo yakoze ngo ndi Alfa na Omega uwa mbere n'uwa nyuma itangiriro n'iherezo. Hahirwa abameshera, hahirwa abamesera ibishura byabo babimesera mu maraso y'umwana w'intama. Mu yandi magambo uwo Alfa, uwo Omega, itangiriro, iherezo, uwa mbere, uw'imperuka, uwo ni Yesu. 100% God, Imana mu mwuzuro. Icyo kintu kucyumva ukumva the deity of Christ, nibyo bituma wumva uburyo atanga agakiza kadashira, wumva uburyo ababarira ibyaha bikaba bivuyeho burundu. Atari ukuvuga ngo nzajya ngo mbyikuraho ngo binyuze ngo mu kumusaba imbabazi ngo buri munsi, no,
atanga agakiza kadakira ababarira ibyaha rimwe kugeza iteka ryose. Igitambo yatanze kiremewe iteka ryose. Bavandimwe, ndagira ngo nirukanke noneho ngere kuri uyu murimo Yesu yagombaga gukora, kuko iyo tuvuga the Trinity tuba tugomba gusobanura neza umurimo wa buri person muri Trinity, kugira ngo abantu bawumve neza, kuko tubona ko Imana yihishura muri ubwo buryo butatu ifite nyine umurimo irimo irakora. So twabonye ro God the Father as creator of all things, Imana umuremyi wa byose, umugambi wayo twawubonye kubana n'umuntu uri mu ishusho yayo kandi usa nawe. Umuntu uri mu ishusho y'Imana usa n'Imana, niwo mugambi w'Imana. Hanyuma kugwa kwa muntu byatumye iyo mana yatekereje uwo mugambi, itekereza n'uburyo bwo gukiza uwo muntu, gutekereza uburyo bwo gukiza umuntu rero ishi ituma ijambo ryayo mwiza kugira ngo y'ubwayo yigire umuntu mu buryo bw'igitangaza, hanyuma uwo muntu aze ari Kristo, aboneka yambaye umubiri mu mubiri ariko ari Imana mu mwuka. Aha, nk'uko Timoteyo avuga ngo si ugushidikanya ubwiru bw'Imana burakomeye, ngo kubona Imana iza mu muntu ikaboneka yambaye mu muntu ngo ariko ngo ari Imana mu mwuka, ngo nyuma igapfa ngo ariko ngo ikazamuka igahabwa ubwiza, ikazuka ikazamuka igahabwa ubwiza, ubwiru bw'Imana burakomeye. Rero iyo God a planner, Imana yateguye umugambi wayo, uwo mutima wayo kubana n'umuntu usa nayo mu ishusho yayo, ntabwo yigeze ifeyiringa ibonye umuntu aguye, ahubwo mu bumana bwayo yakijije umuntu binyuze mu kuza ubwayo, kuko ariyo yari ifite igisubizo. Hanyuma rero ijambo ryayo rivukira mu muntu kugira ngo aze ari umuntu akize. Niyo mpamvu Imana imaze kwigira umuntu ikavuka, yafashe iryo zina ryo kuba umwana w'Imana. Imana ubwayo ijambo ryayo ryabyaye umwana w'Imana. Kristo yiswe umwana w'Imana ari uko avukiye muri Mariya, ariko ubundi mu itangiriro yari ijambo ry'Imana, mbere na mbere yari ijambo ry'Imana, ari kumwe n'Imana, ari ijambo ryayo. Hanyuma rero iryo jambo ryahindutse umuntu aba umwana w'Imana, kuko aje gukiza abana b'abantu. So rero Bibiliya iratubwira ngo Imana yiboneye urwo rubyaro uwo mwana wayo binyuze mu kuba Yesu ijambo ryayo rivukiye muri Mariya, umwuka wera ateye iyo mbuto muri Mariya, Imana ishimwe, hanyuma avuka uwo mwana w'Imana kugira ngo acungure abana b'abantu. Umurimo wa Yesu rero kwari he was a redeemer, nuvuga ngo redemption yari irimo ibintu bibiri, saving and justifying the sinner. Redemption ni ugucungurwa, uko gucungurwa kwari kurimo gukiza no gutsindishiriza umuntu. Rero gucungurwa ni ugutanga ikiguzi, ni ugutanga ikiguzi cyari gikenewe cyose kugira ngo wa munyabyaha abakize urupfu rw'iteka, atsindishirijwe mu rubanza rw'Imana umuremyi we uwo yigometseho. Kristo rero yaraje arabikora byose. So rero Imana ya mu mugambi wayo ntigifeyiringa, kuko biragaragara mu mugambi wayo muri creation, nyuma umuntu afeyirinze Bibiliya ikagaragaza ko Kristo noneho yaje umurimo we ari ugucungura wa muntu wafeyirinze, akamucungura akaba aramukijije kandi aramutsindishirije binyuze mu kuba amucunguye, atanze ikiguzi cyari gikenewe. Icyo kiguzi ni iki? Ni amaraso ye. Abakolosayi 1:14 ngo niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Niwe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose, kuko muri we arimo byose byaremewe, nk'uko rya jambo twarisomye. Yabanjirije byose kandi byose bibeshwaho nawe. Niwe mutwe w'umubiri, niwe torero kandi niwe tangiriro, ni imfura yo kuzuka mu bapfuye kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose, kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri we, kandi maze kuzanisha amahoro amaraso yo ku musaraba we, imwiyungisha n'ibintu byose ari byo mu isi cyangwa ibyo mu ijuru. Urumva ko hirya ya Kristo nta kindi kintu gihari, yabaye uwa mbere uhebuje byose, n'uwa mbere n'uw'imperu, n'imfura babayeho n'abazabaho, mu bazutse n'abazazuka, mbese
ni duva ngo hirya ye nta gihari imbere ye nta gihari inyuma ye nta gihari hasi ye nta gihari hejuru ye nta gihari mwijuru hasi kuzimu mwisi hose ariyo niwe byose byaremewe n'uwa mbere uhebuje byose kuzura kubumana kose kuri muri we hirya ya Kristo there is no other god there is no other religion there is no other nta kindi kintu kiri hirya ya Kristo mbese ni kumwe byanze bikunze ugonga igikuta iyo ushatse kugira uruhande rwa Kristo ugonga igikuta ni umuriro w'iteka utazima urimo ugenda winjiramo ni Kristo ni Yesu naho honyine niho Imana yashimye ko yuzurira umubonye ababonye data urashaka imana data yihenga urashaka ngo Allah ngufite irindi Allah ngufite ngo ubundi busobanuro nuwo ni Kristo kutamwemera kutamwizera niko kaga kawe nuko werekera mu kuzimu nukuvuga ngo niwe mfura niwe byose byaremewe niwe mwuzuro w'imana niwe mwuzuro w'ubumana bwose nuwa mbere ahebuje byose hirya ye hahari inyuma ye ntahari hepfo ye ntahari hejuru ye ntahari niwe gusa kutabyemera ni kuzimu mane dufasha cyane yatanze amaraso ye abakishije umunyabyaha abamutsindishirije kuko yapfuye akazuka amutsindishiriza muri byose amategeko yananiwe ntabwo nagiye kure ndi kuvuga the deity of Christ hano ndi kuvuga the work of Christ nyuma yo kuvuga ubumana bwe ndi no kuvuga n'umurimo uwe cyatumye Imana yambara akamero k'ubumuntu ikaza noneho yambaye uwo mubiri ikitwa Kristo nuko yarije kurangiza byose binyuze mu gucungura hanyuma ikaba ikijije umuntu ibinyuze mu kumutsindishiriza Imana ishimwe hanyuma rero ngere noneho the deity of the Holy Spirit ubumana bwa mwuka wera n'umurimo mwuka wera akora the deity of the Holy Spirit ni ukuvuga ngo Imana ibyo byose yakoze ntabwo abantu babyizeye kubera iki umuntu iteka ahora afitanye ikibazo n'Imana kubera yanduye muri we nicyo cyatumye na Kristo aza mu isi ariko bakamwica bakamubamba ntabwo bamwizeye nyine ntabwo bamwemeye nk'Imana batamwemeye nk'Imana rero bapfana ibyaha byabo yewe baranamubamba bakanamubamba bagiye no mu isabato bakamubamba bagiye bari gusoma mu byanditswe bakabirondoramo nibamubone ntibabone ko uwo ngubu ari kumwe n'Imana bakamubamba ruvuga ngo ni imitima yabo yakahebwe ni imitima yabo yinangiye Imana yarabaretse ngo bakurikize ibidakwiriye so rero the deity of the Holy Spirit nabyo bishimangira urukundo rw'Imana kuko mwuka wera abasha kubera hose icyarimwe kandi akaba muri wa muntu akamukiza rwose mu buryo ubutuma abona ubumana bwa Kristo abona uburyo urukundo rw'Imana rwatumye Imana yambara umubiri w'umuntu akabibona akizera agakira so rero Imana yashimye ko noneho mu mwuka wera ibasha kwinjira muri ba bantu ikababamo ikabakiza kononeka ikababyara ubwa kabiri noneho ikabaha amaso n'amatwi abona umugambi w'Imana kandi yumva urwo rukundo rw'Imana ikabaha umutima unezerewe uwo murimo Imana yakoze ubasha kuramya Imana mukuri icyo cyatumye rero Imana ishima kuduha mwuka wera nk'umupasona wa gatatu mu bumwe bw'Imana Data so rero mwuka wera ashimangira urukundo rukomeye rw'Imana rutuma Imana ikora byose ari nta ruhare rwa muntu rujemo iraplaninze kurema umuntu ngwa se nayabeho uko ishaka mu ishusho yayo ibonye araguye itanze ijambo ryayo rije ribyara umwana wayo umwana wujuje ubumana bwose Imana ubwayo yambaye umubiri irajije gucungura muri Kristo Yesu icunguye abantu ariko ba bantu n'ubundi nibo biyiciye Imana kuko ntibashaka kuyizera kubera imitima yabaye akahebwe Imana itanze umwuka wera nk'umuntu wayo wa gatatu noneho we uri bwinjire muri ya mitima akayibohora ku ngoyi akayiha kuvuko bwa kabiri umurimo wose ukaba ukozwe n'Imana Data umugambi wayo
ngiki kintu gituma tuvuga ko dukizwa n'ubuntu gusa bikaba bisaba kwizera nta ruhare rw'umuntu buje kwizera kuko umuntu ni maskini kuri uwo mugambi w'Imana n'urugamba Imana irwana mu mwuka imukiza umuntu ni maskini ariko abasha kubaturwa yamara kuva mu ngoyi none hagatangira amaboko yagakora kuko yavuye ku ngoyi agatangira ibirenge bye bikagenda agatangira akanwa ke kakavuga agatangira umutima w'ukishima kuko yavuye ku ngoyi nibwo utangira noneho kwera imbuto nziza gukora imirimo myiza kugira ishyaka ry'imirimo myiza kuko wabatuwe wabohowe ariko utarabohorwa ufite iki cyo gukora ntacyo utarazurwa ufite iki cyo gukora ntacyo uretse kunuka Imana igire neza abantu bumva the deity of the holy spirit rero ubumana bw'umwuka we ni Imana noneho igize ububasha bwo kwinjira mu mitima y'abantu kugira ngo ibabohore ku ngoyi ibemeza iki ibabohoye ku ngoyi ibemeza iby'icyaha bakizera kabereka gukiranuka kwa Kristo bamara kubibona bakabona uburyo Kristo bujya yari Imana yaje kubakiza ngiki kintu gituma Imana itubyara bwa kabiri kugira ngo tubone ubumana bwa Kristo tubyizere iratwuhagira Tito igice cya gatatu umurimo wa mbere mwuka wera akora iyo ageze mu muntu mbere y'ibindi byose amubyara bwa kabiri ngo nyamara kugira neza kw'Imana umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bibonetse iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa ariko kubyaga ubwa kabiri ikadukirisha no guhindurwa abashya n'umwuka wawe kutwuhagira ikatubyara ubwa kabiri kuduhindura abashya mu mwuka ukaburabonye ukabona ubumana bwa Kristo how he was Christ uburyo wa muntu wishwa akabambwa yari Kristo nibyo ubona Yohana 20:30 hariho nibindi bimenyetso byinshi Yesu yakoreye imbere y'abigishwa be bitanditswe muri iki gitabo ariko ibi byandikiwe kugira ngo mwizere yuko Yesu ari Kristo umwana w'Imana mwizere yuko Yesu ari Kristo umwana w'Imana urabizi ko mu bintu abayuda banze kwizera bakanabimuhora bamuregaga ngo ko yigize umwana w'Imana ntabwo bigeze bemera ko ari Imana ko ari Kristo ko ari umwana w'Imana ko ari Mesaya his messianic work they did not accept ntabwo bigeze bemera uyu murimo wo kweza wo gucungura wo kubabarira ibyaha uko ari Imana ibasha kubabarira ibyaha no kubatura abantu mu bubaka ntabwo babyemeye so rero umwuka wera ashima kuza umwuka wera Imana imwohereza kugira ngo agende abatura abantu kuri iyo ngoyi ya Satani ituma batabona ubumana bwa Kristo noneho bigatuma noneho iyo babohowe babyara ubwa kabiri nibwo babona ubumana bwa Kristo oh my goodness bakabona uzi ko umuntu amenya ubutumwa bwiza Imana imubohoye kuri iyi ngoyi agatangara ati ibi bintu babivugaga sinabyumvaga kumbi numvise uburyo twakizwe n'ubuntu kubwo kwizera ndumva uburyo nahawe ubugingo buhoraho budashira ndumva ubugingo igitambo cya Kristo gihagije iteka ryose umuntu akaba arabyumvise kandi yari amaze imyaka 20 abyigishwa mu rusengero atabyemera n'ababyigisha akabirukana ariko umwuka wera yaza yamubohora ariko ku mubyara bwa kabiri agahumuka Marigre doktora yari afite maîtrise yari afite lisansi yari afite muri theology cyangwa mu yandi mashuri filozofi yize byose bikaba bibaye ubusa akabona Yesu akabona ubumana bwa Yesu marigre y'ubusilamu yari amaze n'igihe marigre y'ubuhakanyi bundi yari amaze n'igihe marigre y'ubwa teiste yari amaze n'igihe amaso yagahumuka akabona ubumana bwa Kristo akizera akaba arakize so rero bavandimwe ngiki icyo duhamiriza abantu nicyo Paulo yahamirizaga abantu ngo uko yagwizaga imbaraga ngo yarushagaho gutsinda abayuda ngo akabamwaza ngo akabahamiriza yuko Yesu ari we Kristo mu byakozwe 1922 ngo akabahamiriza yuko Yesu ari we Kristo the deity of Christ akabasobanurira uburyo Yesu wa wundi wari wambaye umubiri w'abayahudi ikanze imwe rugabire imwe ko burya yari Kristo yari Imana yababariraga ibyaha yari umwana w'Imana yari yaravuye mu ijuru yari Mesiya yari yaraje kubeza ibyo umwuka wera ngo akabiremeza
bakavuga ubwa kabiri bakamwizera nyamara aribo bamwisha ariko bakamwizera akabakiza n'uyu munsi n'umwizera aragukiza ndagira ngo nsoze noneho rero bavandimwe kuri mission dufite twahawe Luka 24 45 kugera kuri 47 cyanditswe nagifashe mu mutwe ariko ndifuza ko namwe mugifata mu mutwe abakishijwe dufite mission and the message for the mission maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe ati niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu uyu murongo wa 46 urasobanura the doctrine of salvation cyo gukizwa biricyo inyigisho ikiza abantu nuko bamenya ko Kristo wa Yesu waje yari Kristo yagombaga kubabazwa akicwa agapfa ariko akazuka ku munsi wa gatatu Imana ishimwe icyo ni ikintu yadukoreye kubabazwa ku bwacu gupfa ku bwacu kuzuka kugira ngo dutsindishirizwe ku munsi wa gatatu hanyuma uwizeye ibyo yarakijijwe murongo wa 47 rero ni mission dufite abo bamaze gukizwa kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu kwihana kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye babandi bamaze gukizwa muhaguruke tugomba kubwira amahanga yose yuko kwihana no kubabarirwa ibyaha bibonerwa muri Yesu Kristo niwe gakiza kacu niwe Imana yababariyemo abantu ibyaha niwe abantu bihaniramo iyo bamaze kumenya icyo yabakoreye nibyo tubibwira amahanga yose duhereye i Yerusalemu Yerusalemu ni hano iwacu tuhatangirira ariko twe kuhatinda bye kudusaba karengane kugira ngo dukunde tugende bye kudusaba karengane mu nsengero zacu kugira ngo dukunde tugende mu yandi mahanga twe kumera nka babandi batubanjirije nabo babanje kunezerwa mu gice cya kabiri cy'ibyakozwe n'intumwa nuko bakibagirwa ko Imana yababwiye ko nibahabwa umwuka wera bazajya mu mahanga yose bituma bisaba igice cya 8:1 mu byakozwe n'intumwa akarengane karaza kugira ngo bemere kugenda ese birakwiriye ko natwe tubigiraho iyo ntege nke tugategereza kurenganwa n'akandi karengane kandi no gukeneshwa no kwamburwa ibyo twari dutunze no kwirukanwa mu kazi kugira ngo twemere tugende ahubwo twari dukwiriye kubitekereza turi no mu kazi twari dukwiriye kubitekereza dufite n'amazu twari dukwiriye kubitekereza tukiri mu modoka yacu twari dukwiriye kubitekereza Imana itarafunga ibyo twishingikirijeho byose twari dukwiriye gukora mission tugasupportinga mission iyo tubivuga ntabwo abantu benshi babyumva kuko benshi bavuga ko bakijwe ariko ntibazi uyu mutima w'Imana mission and message for the mission bivuga ngo igihe turi kuri mission hari na message tujyana kwihana kubabarirwa ibyaha nibyo bibwirirwa amahanga yose mu izina rye ubwo rero mission ni iyo tugomba kugenda mu mahanga yose ariko kandi message ni iyi nuko umwana w'Imana yaje mu isi Yesu Kristo akababazwa agapfa akazuka ku munsi wa gatatu ibyo byose bibayeho kugira ngo atsindishirize umunyabyaha iyo message tujyana kwibwira amahanga yose so you stand up and we go bavandimwe Imana y'amahoro nibagirire neza ni iki byanditswe bivuga ku butatu bwera Imana Imana mwuka wera ni imwe yihishuye muri ubwo buryo mu buryo bwose igira ngo ikize umuntu niyo tangiriro niyo herezo niyo ya mbere niyo iheruka hasi yayo ntahabaho hejuru yayo ntahabaho byose biri munsi y'ukuboko kwayo Mani bagira neza reka dusenge data mu izina rya Kristo Yesu ndagushimiye kuko uri umwami umukiza ubugingo bwacu bene data twiganye iri jambo rirakomeye ubahe kuryumva kandi icyo badasobanuriwe neza urushaho kukibasobanurira kuko ari weho mana ifite ubwenge bwose soko y'ubwenge bwose uhishurira umuntu wese birenze ibyo tuvuze muri iri somo kandi mwana umuhe kuzirikana uwo mutima wawe w'amahanga yose kugira ngo nawe ijambo ryawe rihindure ubuzima kandi akore ibyaryo mu izina rya Kristo Yesu amen amen mwami abagire neza bakundwa